murakoze. Turaza gutangirira ku gikorwa kigizwe n'isibo y'abantu ba engineering cyacyari by'ubwubatsi hari hafi y'irembo bamwereka kuntu bazubaka kino kigo n'ahandi hose mu gihugu bazajya bubaka kuko bisaba ubuhanga bwo kubaka. Nibirangira bajye mu isibo rindi rikurikiraho iri hepfo hariya rigizwe n'abantu biga ubuhinzi n'ubworozi mu mashuri yose yo mu Rwanda. Barabahateraniye muri iyo sibo berekana ukuntu bazajya bahinga imboga n'ibindi bimera byose ndetse no gufata neza inka n'andi matungo. Narangiza aho ngaho barazamuka bajya mu yindi sibo iri haruguru nanone yerekana abantu abanyeshuri ba kaminuza n'amashuri makuru bo biga ibijyanye n'ubumenyi bwa chemistry kujya berekana cyane ibiyobyabwenge ku byangiza abanyarwanda no ku babyirinda. Niba hafa barajya mu bantu biga ICT ikoranabuhanga berekana ukuntu bazafasha amashuri yo mu Rwanda yose n'abanyarwanda muri rusange ikoranabuhanga kujya mu Rwanda rugere ku cyerekezo rwiyemeje. Niba narangiza rero barazamuka bajya ku isibo ishinzwe ubukangurambaga cyane cyane kugira ngo isibo ihari yerekane ukuntu urubyiruko rwa kaminuza w'ubu ari nagamburuzwa bagiye gufasha abanyarwanda kugera ku cyerekezo twiyemeje batagamburujwe n'ikintu icyo cyose. So baza bakora umukoro ngiro werekana guca mu ishyamba ry'inzitane ukabishobora iri intagamburuzwa nibyo turi bwerekanye ku baminisitiri w'intebe. Ni ukuvuga ngo ese abanyeshuri ku rugerero babamaraho igihe kingana iki? Urugerero mu by'ukuri rugibona umuntu ufite imyaka 18 na 35 hagati aho ngaho ubundi uvuga ko muri iki gihe umuntu amara umwaka ariko yatabona umwaka yitabonetse icyarimwe agenda akora igice ku buryo nk'ubu bazarangiza kaminuza yose imyaka ya kaminuza nibwo bazabarangije urugerero kubera ko badakora buri munsi bakora amasaha bagenda babona muri weekend no mu biruhuko kugira ngo babashe kurira igihugu cyabo. Niyo mpamvu bazarangije urugerero barangije kaminuza. Hari abumva abantu benshi nk'abanyarwanda badukurikiye muri aka kanya hari abumva ingando bari bamenyereye kujya mu ngando ushobora kuduhuriza ibyo bintu ingando urugerero kugira ngo abanyarwanda bisobanukire. Mu by'ukuri urugerero sinavuga ntabari kuvuga n'itorero n'inkomoko yabyo. Mu mateka y'u Rwanda mu kinyejana cya 17 igihe cy'umwami Kirima wa kabiri Rujugira u Rwanda rwubajwe n'amakuba cyane akomeye ibihugu binde byose birugaje bishaka kurutera ngo birutsinde. Icyo gihe abanyarwanda bariyegeranya batangiza itorero bashyira abasore n'inkumi cyane abasore mu itorero barabatoza banje batuma ku ngerero hirya no hino mu gihugu banisha umwanzi barangije ni no havuye iteka ngo u Rwanda rutera ntiruterwa. Iyo ni ishema rikomeye cyane mu mateka y'u Rwanda umuntu usakwiye kwishimira. Muri iyi minsi rero nyuma yaho abakoloni barivanaho itorero n'urugero ruvaho kandi byabaye mwese murabizi nibwo hatangiye jenoside nibwo yabaye yamaze abatutsi mu kino gihugu ariko ubu ngubu u Rwanda rushya ubu ngubu murabona ko itorero ryaratangiye nyakubahwa perezida wa repubulika yararitangije ku buryo ubu ngubu itorero iyo rimaze gutoza abanyarwanda cyane cyane urubyiruko noneho tubatuma ku rugerero. Urugero rw'ubu rero ntabwo ari nk'urugero rwa kera hari aho bihuriye ariko icyo kirimo ni uko urugero rw'iki gihe n'urw'iterambere no guha abanyarwanda bose agaciro. Niyo mpamvu urubyiruko ruri ahangaha turarutoza ko kumva ko ruri ku rugamba kuko u Rwanda ko rumeze turashaka kwihuta mu iterambere umunyarwanda wese akagira agaciro ntabwo twabikora mu buryo busanzwe. Rero turashaka bamenye ko bari ku rugamba kandi nta shiti tuzabigeraho. Iyo urebye mu bikorwa by'urugerero usanga ririho abasore ni ukubera iki muhitamo abasore n'inkumi? Nuko umusore n'inkumi niwe ufite imyaka mu kigero cy'imyaka afite ingufu nyinshi cyane afite n'ubwenge abenshi abatarashaka urugo ngo arwiteho cyane agifite umwanya uhagije wo gukorera igihugu na nyuma yakorera igihugu ariko iyo myaka myiza ufite ingufu zihagije. Iyo ugereranyije nk'amwe bikurikira munsi ku wundi ibikorwa by'abavuye by'abari ku rugerero ibikorwa mu biha akahe gaciro b'abasore n'inkumi iyo bamanutse mu giturage kujya gufasha ababyeyi babo abavandimwe n'abanyarwanda muri rusange mu by'ukuri ni ibitangaza bikomeye cyane usibye kuba bifasha n'uturere kugera ku mihigo baba barahize hari ikindi gikomeye byubaka. Ababyeyi benshi baravuga bati abana bacu bati biradushimije kubona abana bacu bajya kwiga bakaza bakadusanga tugafatanya nyamara kera umwana ajyaga kwiga agatarukana n'iwabo akavuga abaye umusirimu ngo ntashaka kujya mu giturage ni ibintu bishimishije cyane. Mu gihe tuvuga iby'indangagaciro urugerero bifasha iki wa muntu ukiri muto b'abasore n'inkumi tuvuga bibafasha iki kugira ngo na ya gahunda ya Ndi Umunyarwanda irusheho gukomeza kwimakazwa mu Banyarwanda? Urugerero abasore n'inkumi bahuramo ntawe uteye ku bwoko bwe idini cyangwa hari akomoka ariho hose bagakorana bagasangira akabisi n'agahiye bagafatanya
turaza kubereka umukoro ngiro mukanya aho bafatanya umwe afasha mugenzi akamuterura akamwambutsa ahantu hameze nabi atitaye ku bwoko bwe n'idini ye cyangwa se gitsina rero urugero rwubaka ubuvandimwe mu bari ku rugerero nine mpamvu nta bantu banye ku rugerero bashobora guhemukirana kirazira rwose kuri gahunda yo gukunda igihugu noneho igihugu ntago wagikuru utagikoreye uko bakorera igihugu niko bagenda bumva uburyo igihugu cyaba ari cyiza ku buryo nta wacyangiza babona iyo umuntu atagiye ku rugerero ntago amenya igihugu cyo ari cyiza ariko baragenda bakora bakamenya agaciro k'igihugu bakanoga bati ibintu twikoreye nta uzabisenya tureba ko twarabyikoreye ubwacu niyo mpamvu urugero rufite akamaro cyane ku banyarwanda bose bajye ku rugerero bakore ibivuyemo byo ari ibyabo babirinde aho kuvuga ngo ndi umushyitsi mu kino gihugu ngo size babikoze iyo byikoreye uranabirinde icyo cyari ikiganiro rero twagiranaga na brigade ya Geno Bayingana akaba mu by'ukuri atugaragarije byinshi bijyanye n'urugerero tubabwira ko nyakubahwa minisitiri w'intebe agiye gusura ibyo bice byose batubwiye by'abasore n'inkumi bari ku rugerero harimo twababwiye ibijyanye n'ubwubatsi twababwiye ibijyanye n'ubuhinzi twababwiye ibijyanye n'ikoranabuhanga ni byinshi byose televiziyo yanyu irahari iraza kubibagezaho kugira ngo mu by'ukuri murusheho kureba abana banyu abavandimwe banyu ibikorwa igihugu kigenda kigeraho binyuze mu rubyiruko nkuko twabibabwiye urubyiruko muri iki gihe bakoreshwa mu rugamba rwo gukomeza guteza imbere igihugu murabizi ko mu gihe cya genocide urubyiruko rwakoreshejwe cyane kwica abanyarwanda muri iki gihe rero urugamba ruhari ni ukugira ngo rwa rubyiruko rwakoreshejwe nabi mu bihe byashize ubu noneho rukoreshwe mu bikorwa byiza by'iterambere.